njyewe igiti kiramfata kifata mu mwenda ne kubita hasa baramfasha turi mu murenge wa Ririma mu gasantere kazwi nka Riziyeri mu ijwi ryuje ikiniga n'amarira ashoka uyu mugore arabwira umunyamakuru inkuru yuje agahinda yuko aherutse gufatwa ku ngufu n'umusore witwa Eric uba mu ishyamba rya Gako yarabirukankanye ari batatu babiri bariruka abari busigara ibikorwa byo kumubabaza imyanya ndangagitsina no kumujombamo intoki byatumye uyu mugore ajyanwa mu bitaro njyewe igiti kiramfata kifata mu mwenda ne kubita hasa baramfasha abandi bakomeza bariruka ngo turarwana turarwana mfuse induru ariko nari mfite umuhoro kunyaka umuhoro ubu nakore nta muntu nari nyine sinzi ukuntu yamfashe ambwira ngo arenda kubonwa n'umumara yankoresheje intoki amaze kumvaho nyine ahita afata undi mwana hirya kandi yifuza ko baba bamufata nyine ngo akaba abashaka ko Eric yahigwa ndetse agashyikirizwa ubutabera ni benshi biganjemo kandi n'abandi bagore nabo bemeza ko yagerageje kubafata ku ngufu abafataga barongora ku ngufu ndakikomereza akaba n'abasiga ziritse akabasiga ku biti yababoshye akabasigaho ngaho umugabo ni umugabo bita Eric iwabo ngo ni hari yabitango kagomasi ariko yamaze abantu mu ishyamba natwe ubwacu mu bafashwemo twari abagore bane twagiye gutora gutuku two gucana hari ahakurya tugiye kubona tubona aja dusanga afite amabuye atatu n'inkoni tumubonye aho twari turi mu gihuru tuba tuvumbutsemo turiruka ahita dufatamo umugore umwe amaze kumufata ahita amujyana mukoreye ibi bya mfura mbi yaramwangije akajya akoramo n'intoki avuga ngo namara yayakurura ikintu twasaba nuko mwadufasha nk'ubuyobozi umuntu akajya kumwiga mu ishyamba we ngo amakuru yavuze yaravuze ngo azangana n'igitsina gore ngo cyamuteye sida ngo bazangana nacyo ubwo yari yaranduye ahita arihaga igitsina gore cyose kimwe ni ukucyangiza nk'icyo nakwifuza ariko umuntu mu buryo bwose bushoboka ntabwo yananirana si ikinani harimo n'ajya mu mahanga bakabafata numva rwose ko yafatwa ikibazo afite bamwe twumva bavuga ngo ni ikibazo cya sida ngo yarihaze nubwo yari avuye muri gereza afunguriwe viyori yari yakoze ubwo ntabwo yabiretse yakomeje umwuga we ntago aba mu rugo aba mu ishyamba ikindi gihe akaba mu bizu bitubamo abantu bagiye bimuka ava mu mudugudu hagasigara amatungo mu masambu akamwe akaharara bakamuvumbura akirukanka ubu ushobora kumwumva hano ubundi ukumva nka kagasa ameze nk'ukoreshwa n'amagini niko abayeho rero abananiye namwe abirondo twaragerageje rwose yaratunaniye pe na umudugudu asigaye ajyamo turagenda nk'ubu twaba twagiye tukagira ngo turasanga bafashe abana ku ngufu ikintu twasaba ni uko mwamuhiga umuyobozi w'akarere ka Bugesera Bwana Mutabazi Richard yabwiye Radio Flash FM ko bagiye gukurikirana uyu musore ariko asaba abaturage nabo kwirinda hari kese twumvise y'uwo mugore w'imyaka 30 afashwe ku ngufu mu ishyamba rya Gako ariko ntabwo twari tuzi identification y'umuntu uvugwa ko amufata ntabwo tumuzi identification kuva twamenye kese ko yabaye hari deployment zirimo zikurikirana ku ishyamba n'irindi ntabwo ari ahantu uvuga ngo uragenda ufata umuntu hari deployment zo kugira ngo umuntu wakoze icyo cyaha akurikirane ikindi dusaba ni uko abafatwa bakwiye kwirinda kujyayo kuko n'ubundi ntibyemewe kujyayo mu ishyamba rya Gako nta gikorwa na kimwe bemerewe kujya gukorayo noneho hiyongereyeho ko harimo n'ingorane zindi barimo bahuriramo nazo turabakangurira rero kwirinda kujyayo hanyuma natwe inzego z'umutekano zikadufasha gukora iyo operation uwo muntu akaba yafatwa iri shyamba abagore bafatirwamo ku ngufu ni irya Gako ubusanzwe nta muturage wemerewe kurivogera cyangwa kuritashyamo inkwi nk'uko mubibona iri shyamba riri inyuma niryo abaturage bagaragaza ko uyu musore bita Eric wamenyereye gufata abagore ku ngufu muri iri shyamba ariho akunze kwihisha abaturage basaba ko hakorwa ibishoboka byose ndetse n'inzego z'umutekano hakabaho gukorana zikaba zafata uriya musore bagaragaza ko adasiba gufata abagore n'abakobwa ku ngufu Didas ni ibizi Flash TV mu karere ka Bugesera.